yari yamaze kumukata ari kuva amaraso ku bintu hose ariho amaraso nikavutura yuzuyeho amaraso urabona ya nama bya yangiza cyara kata ni ndaya ya cy'umugabo ibintu ni mwijoro ryo kuri uyu wa gatanu aho nchimiye ndetse n'umukobwa witwa Umuringa baraye bagiranye ibihe byiza ngo nyuma yo gusangira agacupa muri karitsiye ngo baje kumanuka aho uyu mukobwa atuye hazwi ngo mwisi ya 9 mu gatenga ngo bakaryama ngo gusabyagera mu rukerera ngo bakaza gupfa inoti y'ibihumbi bibiri uyu nchimiye ngo yari yemereye uyu Muringa ngo nyuma yuko ngo bamaze kuryamana ngo gusa byagera mu rukerera uyu mukobwa witwa Muringa aya mafaranga akaza kuyanga ariho hahereye amakimbirana aba uyu mukobwa agafata icyuma agahita akata ubugabo bw'uyu mugabo witwa Nchimiye bamwe mu baturage twasanze ahangaha ibi bikimara kuba ibi nibyo batangarije BTN TV uyu mugabo numvise abantu bavuga ko yarafite umugore naba umugabo aragenda yamwaye afite ipfunwe nta buryo afite bwo bisobanuro no guceceka gusa no guhura n'uwo n'ukugera iwe mu rugo rwe akamiri akabikiragi abusobanuro yabona vuba yabona sobanuri ibyiwe buriya yariwe ni ku makuru numvise nasanze biriya bintu ari icyaha kibi cy'indenga kamere kubona uriya umuntu umugore ya ufata kwiyemeza akajya kuvogera uriya mwanya w'ibanga nk'uriya akahakorera ibintu nka biriya ni icyerekana ko iriya ari inyamaswa iriya ni inyamaswa nkuriki nanjye nabonye amafoto yabyo numiwe iya rwose ni igisebe kibi cyane wakibonye bamukase iki urabona ya nama bya yangiza cyara kata ni ndaya ya cy'umugabo ibintu byari bigenze bite ntago nabimenya kuko twabyotse dusanga umugabo ari kuvarera na maraso apfuye amafaranga angahe ibihumbi bibiri kwebwe twasohotse dusanga umugabo ari kuvirira na maraso hanyuma none harangije avuga ati ntago yakoze ibintu baba bari gupfa bari kugira bari kumvikana iby'amafaranga hanyuma noneho ndi ari kumuha bitanu umukobwa yashaka ngahe icumi hanyuma umugabo ari kumuha bitanu umugabo rero yoherereza umukobwa amafaranga nta n'icyo yakoze kuri telefone urumva yuko umugabo yagiye kuyema ipantaro hanyuma none harangije ipantaro ayikuramo ahitagi ndagufashe yego mu gitondo nka saa kumi n'imwe njyewe nari ndi mu rugo mbona Murungi na Fisi n'uwo mugabo bari bari kumwe barimo bararwana hano ku muryango Murungi arangije abasohoye umugabo amujugunya hanze ahagaze hariya abarakinguye ahagaze imbere y'umuryango Murungi basubiye mu nzu uwo mugabo atangiye kubona abantu batangiye kuza Murungi nibwo yahise afunga ajya mu nzu arifungira yari yamaze kumukata se yari yamaze kumukata ari kuva amaraso ku bintu hose ariho amaraso nikavutura yuzuyeho amaraso ngo ariko ngo yahise yibindika imyenda yahise afata umupira awuvanamo arawibinda arangije abantu baraza nyine nibwo uwo mugabo yari ameze nabi atakibasha no guhagarara ntibari bararanye kuko njye numvishe induru mu masaha induru yavuzwaga nande n'umukobwa umukobwa avuze induru se ko bayica nyine ubundi umuhungu waha niwe wabakijije ngo yamaze kumukata nawe akira ngo yirwane ngo yambaye n'ubusa ahagararaho avuze induru umuhungu w'amahana barasohotse ati ubaye icyo ndati ntabara baranyishe ndateze n'indukwisha ati hari mu nzu harimo umugabo niwe wari ugiye kunyica arangije rero ubwo ngubwo Fisi ngo arinjira akimara kwinjira ngo ageze mu nzu asanga umugabo arimo aravirirana yari akiri mu nzu ikindi cyasohotse undi yasohotse ngo yambaye n'ubusa buri yewe nari ndi muri karitsiye hari iwacu hafi y'umurenge wa Gatenga ngiye kubona umva baravuze ngo ari indaya ngo yakase umugabo ngo imboronko n'amabye ubwo aho namanukiye ngeze pfiriya mpura n'umugabo witwa Damasina barambwiye ati nkuru none n'agahoma muntu nanjye byantangaje ndumirwa ndaza nza nje kureba ubu nyine nubwo mpageze nyine mbona babajyanye ariko
kuko nabyumvishe ni ibintu bitangaje ntago ibyo bintu bikwiriye mu buzima. Murakoze cyane. Aba baturage kandi bakomeza basaba ko umutekano muri aka gace wakazwa cyane ndetse n'uyu mukobwa akaba yahanwa by'intangarugero cyane ko nundi asanzwe afite imyitwarire mibi muri aka gace ko mu Njamena ndetse no mu isi ya cyenda. Icyo twasaba ni ukuri ya mugome yahanwa. Umuntu nubwo umuntu yashamirana nundi ariko uriya n'umwanya wibanga uriya mwanya ntuvogerwa. Uriya n'umwanya haya nahantu hatagatifu. N'umutima w'umugabo. Uyu ni umudamu nawe uzwi ku kazi na ka Sensa. Wayiyemerera ko asanzwe aryamana n'uyu mugabo witwa Nshimiye gukaye nta mutima mubi yaramuzeho ngo cyane ko nta n'urugomo ngo yagiraga. Twebwe n'abajya mpana nawe arakurongora tuje baturongora n'izina rya Yesu n'abagabo nyeneye. Uyu mwana se ni utajirwa. None we ari n'umwana. Abashaka kwiryamira. Nta n'urugomo yagiraga. Rekaraga niyo wakimwiba wowe mukakomeza mukaryama agevazaho guca. Ntabwo nanabikora. BTN TV yifuje kumenya icyo umunyamabanga nshingabikorwa wo murenge wa Gatenga abivugaho mu bijyanye no kugarura umutekano muri aka gace ingamba bafite. Inshuro zose twagerageje kumuhamagara telefone ye yivanagaho ndetse n'ubutumwa bugufi twamwoherereje nabwo ntiyabusubiza. Bamwe mu bagabo kandi babonye iby'iki gikorwa bya kinyamanswa umuringa yakoreye uyu Nshimiye nabo bavuze ko iyi nkuru koko ari yagahumamunwa kandi bibabaje ndetse bakomeza no kugenda bibaza ukuntu uyu Nshimiye ari umugabo ufite umugore ndetse n'abana babiri uburyo aza kugera mu rugo abwira umudamu we aho ubugabo bwe bwagiye. Ari naho kandi bahera basaba inzego z'umutekano gucunga umutekano muri aka gace kuko ngo bidakozwe ngo ubugabo bwa bamwe mu bagabo batuye muri aka gace nabwo bwazakomeza kugenda buhagendera. Nubwo twagerageje ubuyobozi bw'umurenge ku murongo wa telefone ntitububone, iki kibazo cy'umutekano muri aka gace tuzakomeza kubikurikirana ubuyobozi nibugira icyo butangaza iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Aba ni abaturage batuye mu murenge wa Masaka, akagari ka Mbabe, umudugudu wa Kabeza, bavuga ko babangamiwe n'abajura babatega mu masaha ya nijoro bakabambura ibyabo ndetse bakanabakubita bakabavunagura, aho bavuga ko umutekano wabo muri aka gace ahazwi nko kwa Bujyakera ngo ugerwa ku mashyi. Abajura bapfumura amazu ndetse na nimugoroba iyo bwije guhera saa mbiri kuzamura baragutega. Hari ahantu hano bafatira abantu barabatega, waba uri umugore ufite isakoshi bakakwambura, baba bakuzeyo amafaranga bakakuniga bakayagukuramo bakagenda. Abajura iyo bigeze guhera saa moya uramanuka uvuye Masaka, abajura baba batangiye kugera mu mihanda aho bita kamarete kawe bahita bakakwambura bakirukanka, wowe uhetse igikapu nk'icyo umugabo afite barakikwambura bakirukanka. Nuko nimba umunyonzi yatinze gutaha agahura nabo muri iryo joro bahita barimwaka no kumuniganiga bitabuze, hariho n'abajya no mu bitaro rwose babagiriye nabi ndetse n'abanyamoto hari igihe batangiye kubiyongoza, hariho hambere bamburiye hirya hingi kuri uno muhanda aratabaza ariko hari abantu babashije kumukiza. Ibisambo rwose biraturembeje. Ni ahantu habi, nta tarari haba, n'umuhanda ni mubi. Ubwo rero byikinga nk'uwo muhanda mubi bikambura abaturage bihishara hepfo aho bita kwa Bujyakera. Kuko abaturage bindaha benshi baba bambuka bajya za Rusheshe. Abaturage kandi bakomeza basaba ko uyu muhanda uva ahitwa muri santere yo mu Biryogo ugana hano hazwi nko kwa Bujyakera ngo washyirwamo patrouille umutekano waho ugakazwa. Turifuza ko hano nk'uko bajya bakora patrouille baza bakajya bakorera patrouille tukara ko twabona umutekano. Abacu umutekano mu muhanda Imana ibaduhaye, umuntu akajya agenda amanywa nijoro nk'uko u Rwanda rugendwa amanywa nijoro. Ibyo bisanga bakabasha kubona. Dukeneye umutekano. Nduwa Yesu Arufredi ni umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Masaka, avuga ko iby'ubujura ngo ntabwo hari ngo gusa akorana n'inzego z'umutekano ngo ku buryo umutekano wo muri aka gace ugomba kugaruka vuba na bwangu.
na biri kuba muri iminsi umutekano urahari yego z'umutekano turakora n'abantu dufite ingabo dufite polisi dufite irondo Saha ngaha muri Masaka gusa hagaragaye bamwe mu baturage bavuga ko babangamiwe n'ubujura bukomeza kugenda bufata indi ntera mu gihe abaturage bo bakomeza gusaba ko inzego z'umutekano ziba zigomba gukaza umutekano cyane cyane ahantu hatari amatara kuko bidakozwe ngo ubujura bushobora kuzafata indi ntera. Ngendije Hami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.